used to count the stars in the sky. Now I count the ones in your eyes. I used to think that my paradise was somewhere waiting on the other side, but you take me higher than I've been, laying hands on my skin, it's true. Ooh, nothing compares to you. So tell me why good is life if we're all just waiting to dance in the sky? I'm already there, here in your eyes. We climb the gates every time that you lie down next to me. I rest in peace. They say it's better, but how could that be? If everyone had a love like us, they wouldn't call that place above heaven. Waking up to you feels like I pinch myself, mama. If we're only here for a while, I wanna spend all of it holding you. Take me higher than I've been, got me questioning everything I knew. Ooh, 'cause nothing compares to you. So tell me why good is life if we're all just waiting to dance in the sky? I'm already there. kandi uko uwo muntu yise ibintu byose bifite ubugingo aba ari byo bizina ryacyo. Uwo muntu yita amatungo yose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa zo mu ishyamba zose, ariko gufasha umukwiriye arataraboneka. Murongo wa 21, Uwiteka Imana isinziriza uwo muntu uticura arasinzira, imukura mu rubavu rumwe asubiza inyama. Urwo rubavu Uwiteka Imana yakuye muri uwo muntu imuhindura umugore, ishyira uwo muntu aravuga ati, uyu ni gufata umugufa yanjye, nashaka umumara yanjye, azitwa umugore kuko yakuwe n'umugabo. Murongo wa 24, nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Nimwakira ijambo ry'Imana. Ngira ngo ijambo riri kubisoma uyu munsi bijyanye n'umunsi w'izina. Twari turimo twibaza twese, izabayo yadusabe Yesu ibi baba babifunguye? Igisubizo ni oya, barayisanze. Kuko bariya bakwe bacu n'abageni bacu basanze ba se na ba nyina b'abantu, basanga ba sekuru na ba nyirakuru b'abantu, ba sekuruza na ba nyirakuruza nabo b'abantu, gutyo gutyo. Basanga mu baturanyi babo abagabo babana n'abagore. Barabisanze rero, ntabwo ari ubuvumbuzi bwabo. Yesu atugiriye neza. Ahubwo inkomoko yabyo ni iyihe? Ni iyi dusomye byanditswe byera, aho tubonye ko umuntu wa mbere waremwe n'Imana, Imana imaze kumurema, uwo muntu se yarinde kandi yari ateye ate? Bibiliya itubwira ko mu izina rye yari Adamu, ariko uwo Adamu Imana yaremye yari umugabo, nk'uko tuzi umugabo umunsi wa none. Nicyo cya mbere dukwiye kumenya. Hanyuma ngo ubwo Imana yamaraga kumurema, imubumbye mu rwondo, imaze kumuhumekera mu gutanga ubugingo, akaba umuntu nk'uko natwe turi abantu, ngo nibwo yamuhaye inshingano imirimo atangira gukora. Ahabwa ubutware ku byaremwe by'Imana. Si ibyo gusa, ahabwa n'inshingano yo kubyita amazina, arabyita ngo kandi kuko isi ikintu cyose nuko twasomye bikaba ari byo izina ryacu, ntacyahindukaga. Hanyuma ngo mu gihe yakoraga iyo mirimo ye mu bwisanzure, aho yari yarashyizwe mu ngobyi ya Edeni, ngo Imana ngo ibyo yakoze byose ikabona ko ari byiza. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma Imana ngo ibonye ko ari byiza, ariko ngo isanga hari ikibazo. Ngo Imana ubwayo iritarabira avuga ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine. Ni Imana, ntabwo ari uwo muntu warekaraga umugore. Oya, ntabwo yigeze asaba ko Imana imuha umugore, kandi biranumvikana.
yari gusaba umugore se yari azi ko abaho? Oya, nta n'uwabaga. Burya umuntu yifuza agakenera ikintu yigeze yumva ko kibaho n'amatwi ye cyangwa se yigeze abona n'amaso ye. Niyo mpamvu umugabo wa mbere kugira ngo abone umugore ntibyaturutse mu bushake bwe, ahubwo byaturutse mu bushake. Ko mudasubiza se byaturutse mu bushake wenyine. Iranavuga iti reka noneho muremere umufashe ugize gute mukwiriye. Igitunguranye, ntabwo Imana yasubiye mu rugondo kuko yari yaremye wa mugabo. Oya, ntabwo Imana yasubiye mu rugondo, ahubwo yafashe wa mugabo imutikura ikinya. Bibiliya yatubwiye ngo yamusinzirije ngo ubutitiro arasinzira. Imaze kumusinziriza irabaga mu rubavu, irasatura rwose mu rubavu, ngo iragenda ikuramo urubavu. Imaze kurukuramo uwo mugabo asinzira ubutitira, ngo irongera igira gute, irahasubiranya, irongera iradoda. Imaze kuhasubiranya rwa rubavu, iragenda iruremamo umugore, imuzanira uwo nguwo. Icyo utaraza kumbaza ni iki? Niba byarahuye n'uko umugabo noneho akangutse avuye mu kinya, ariko byo birigaragaza ko yari yamaze kuva mu kinya, yari yakangutse. Ikigaragara ni uko ngo yahise atobokwamo n'imitobo. Akimubona ntabwo yari asanzwe amuzi, nta mugore wari warigeze abaho, niwe wa mbere wari ugiye kubaho, ariko akimubona ngo atobokwamo n'imitobo, aratangira arasiganye ngo aka ni akara ko mu mara yanjye, ni akagufa ko mu magufa yanjye. Azirika umugore, ahita amuha n'izina, azirika umugore kuko akuwe mu mugabo. Ku murongo wa 24 avuga ngo guherwa n'umugabo, ngo nicyo gituma ngo umuntu azajya asigasira, ngo akibanda n'umugore bakaramata, bombi bakaba iki, umubiri umwe. Haleluya. Donc guhera ubwo uhita biba umurage ko igihe kizajya kigera umusore agasiga iwabo, ko igihe kizajya kigera umukobwa iwabo akamubihira kandi batamwanga, akajya yibaza icyazahamukura, akajya ahora arangaguza ku irembo areba ko hari uwahinduka akamubaza uko yitwa, kandi aho ngaho ntawe uri kumukubita, nta n'umumereye nawe, ariko kuva hamubihiye hakabiha rwose, akajya yibaza ngo nzava hano kandi ntawe uri kumwiruka. Niko bijya bigenda igihe kigeze, nta handi bituruka. Rero niko uyu murage w'umurenge ko guhera icyo gihe aricyo gituma umuntu azajya asiga se na nyina, akabana n'umugore akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Abatangiye kumva rero bari kurambira iwabo nibahumure, nta cyaha bari gukora, ahubwo n'uriya murage basenge cyane kugira ngo Imana izabasubize. Haleluya. Izabaye rero dore ryaciye, buriya yajyaga arashinze agahanga yibaza uburyo azabona n'ubwo azabana, ariko nadusabe Yesu nuko byari bimeze iwabo. Yebaza ngo nzakurwa n'icyaha, nkaho hari uwamugiriye nawe, kandi baramureze bakamugaburira, bakamukorera byose, bakamwishyura n'ishuri, bakamuhana minerivare, ariko kwaguma ntabishaka, byabishye kuko aricyo gituma umuntu azasigasiranye. Haleluya. Haleluya. Ngibyo rero nibyo bituma muri kubona bari hariya. Buriya nyine bagiye kwibanira bakaramata, basige base na ba nyina, baremere wabo muryango. Nuko biteye inkomoko rero ni mu ijambo ry'Imana. Inkomoko ni ku mukurambere waremwe n'Imana ubwo yashyingirwaga mu ngobyi ya Edeni. Yesu narashimwe cyane. Nimwakire neza ijambo ry'Imana, twakire inkomoko. Ibi birashaka kuvuga iki? Si byiza ko umuntu aba wenyine. Iri jambo Imana yavuze rirakomeye. Bishatse kuvuga ngo umugabo akeneye umugore n'umugore akeneye, kuko atari byiza ko, bishatse kuvuga ngo umugabo n'umugore bagomba kubana mu bwubahane, bakumvikana ku bintu byose, kuko niba ukubana ari ukubana karamata utazatandukana, birasaba ko abo bantu babana mu mahoro. Ibitari ibyo Burundi yari kugira bakaba ari kwihenda.
bakabana mu bwumvikane. Sigaye numva n'abashira isoni basigaye ngo bavuga ngo bananira ngo bagiye gutandukana. Nasoma Bibiliya ikambwira ngo icyo Imana yateranije ntihakagire umuntu ugira ute, ariko abantu batandukanye icyo Imana yateranije basigaye bariho, basigaye bariho do, basigaye bariho. Ariko reka mvuge ko gutandukana kose ni amahano, kuko Imana yateganije ko umugore n'umugabo babana ubutazatandukana, ngo kuva icyo gihe niyo gituma umuntu azajya asiga se na nyina bakabana n'umugore akaramata. Yesu yarabishimangiye mu butumwa bwiza bwo bwanditswe na Matayo 19, nawe yaravuze ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Bishatse kuvuga ngo ibiri hanze y'ibyo ntabwo biva ku Mana. Ibiva ku Mana ni uko abashakanye babana neza mu rukundo, hanyuma bakazatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse. Yesu atugire neza cyane. Izaba haguruka dusabe mukurikiye. Bariya bantu murabazi, ababazi nimushyire hejuru, ababazi nimuzamure ikibanza, abazi bariya bantu ngo bahaguruke. Ngaho ababazi nimuhaguruke, ababazi namwe nimuhaguruke, abazi bariya bantu nimuhaguruke. Iri jambo muri hagati n'Abakolosayi ibice byaho bita Abakolosayi ibice 3 n'umurongo wa 18 wa 19 urabwira umurongo wa 19 wa 18 wa
ikiba kiri kizaba ari icyawe nta soko ryo kugurisha ikigabo cyawe yego ntacyo dufite niba ryaranahozeho byarafunze aho umubabo wawe araba mwiza ushobora kuroshye iburyo yego mugandukire abagabo bacu kuko bikwiriye abari mu mwanya wacu ntabwo ari kubikora muzasanga nyine ari ukushaka ari kubuherekeza atamuvugisha gushaka uwoyaga ni ukumugandukira kuko uri mu mwaka ko umugore agandukira abakoze cyane ntabwo muhereze muhiyo izabaye wewe twasomye asomye ko abagabo bakwiye gukunda abagore bacu kandi ntibubashari umva rero izabaye hari abagabo usanga bagera mu rugo ubwo songa yumva agiye kumva agahita apfuye akaba azi guseka ari hanze y'umugati agendera ukazibaza niba ashobora guseka ukagira ngo yageze ku marembo ataha ukagira ngo wari dayimoni ikigo kigufatiraho kigahita kimwinjira ubwo songa yikirongera ubukana n'igitsura n'ikiri n'amashotoshote nashatse mu nzira itonde n'amagambo mabi bagabo mukunde abagore bawe ntimugire gute mubashari umva bibiliya yise mu cyo yambuye urwandiko rwa mbere rwa petero igice cya 3 umurongo wa 4 haravuze ngo namwe bagabo niwe bireze kubwira ngo namwe bagabo ngo mubane n'abagore banyu ngo mwerekane ubwenge mu byo mubagira ngo kuko bameze nk'inzabya zidahwanije namwe gukomera niko bibiri ivuga tekisitoro ngo kandi mumwubahe nivuga ko ubaha umugore n'umugore n'abashinzwe amarebe ngo kandi mumwubahe ngo nk'abaraganwa na kugira ngo amasengesho yanyu yigirishwa niba ushaka ko amasengesho yo mu rugo rwawe azajya agera mu ijuru uzubahiriza neza nutanamwubahira ko ari umugore wawe uzamwubahira ko ari umugenzi mujyana mu ijuru ibyo urabyumvise kuki se utamwubahira ko ari n'umugore wawe byombi ugomba kubera ko umugore wawe ukanamwubahira ko ari umugenzi mujyana mu ijuru hanyuma muba muri mu nzu yanyu mwasenga mukirinda ikintu cyatuma amasengesho yanyu agira inkomyi kugira ngo amasengesho atagira inkomyi rero ni ukuzirinda kujya umubwira ijambo gusharira kumugabo ni amagambo mabi uburakari budafite impamvu hari abagabo ubona bameze nk'abiyenza inyigisho murayumvisha imana ibaha umugisha wo muzabane mutyo ukunda umugore wawe ukamusharira nawe akugandukira atitaye ku bindi byose ngaho nimujye mwayo bahari ugihagaze kandi mutegereze Mbona baratemeye niba rero bagutemeye inyigisho murayumvisha imana ibaha umugisha wo muzabane mutyo ukunda umugore wawe ukamusharira nawe akugandukira atitaye ku bindi byose ngaho nimujye mwayo bahari ugihagaze kandi mutegereze tugeze umwanya ukomeye wo gusezeranya izabayo na dusabirizo ni wo mwanya ukomeye tugezemo ndagira ngo mbere y'uko barahirira kuzabana nimumara kubisubiza murajya mwabona kurahirira kuzabana
imbere y'Imana ishobora byose z'umutima wawe n'imbere y'itorero ryawe n'imiryango yanyu ndakubaza wowe Izabayo Pierre ko wemeye kubana n'uyu dusabe Yesu Marie Rose wakubera umugore mushyingiranwa mu itorero, uzabana nawe mu rukundo ukurikije itegeko ry'Imana, mubyaye cyangwa mutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, uzakomeza kumubera umwizerwa utateshutse ku nshingano zawe, muzabana akaramata kugeza ubwo muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero ry'Imana. Ese Izabayo urabyemera cyangwa ntubyemera? Niba ubyemera isubize, uzamura ikiganza cy'iburyo ufashe mikoro. Tugeze igihe cyo kumukoresha abamarere nyine nicyo baba bamaze bakora ibyishimo zabo. Mikorofone nayo ifatisha akaboko k'ibumoso, ubundi ak'iburyo nawe karasubiza kazamuye imbere y'Imana ishobora byose z'umutima wawe n'imbere y'itorero ryayo n'imiryango yanyu. Ndakubaza wowe dusabe Yesu Marie Rose ko wemeye kubana n'uyu Izabayo Pierre wakubera umugabo mushyingiranwa mu itorero, uzabana nawe mu rukundo, uzamugarukira ukurikije itegeko ry'Imana, haba mu mubabaro cyangwa mu munezero, ari muzima cyangwa arwaye, mubyaye cyangwa mutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, uzakomeza kubera umwizerwa udateshutse ku nshingano zawe, muzabana akaramata kugeza ubwo muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero rye. Ese dusabe urabyemera cyangwa ntubyemera? Kwako kaboko kugomba kuba kazamuka no kurikuragira rahiri. yewe Izabayo Pierre gusezeranya imbere y'Imana n'itorero ryayo ko nemeye kujyana uyu dusabe Yesu Marie Rose ngo ambere umugore dushyingiranwe mu itorero, nzabana nawe nkurikije itegeko ry'Imana, nzamukunda yaba ari muzima cyangwa arwaye, tubyaye cyangwa tutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago cyangwa mu munezero, nzakomeza kuba umwizerwa ntateshutse ku nshingano zanjye, sinzigera nifuza abandi bagore. Tuzabana akaramata kugeza ubwo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero rye ryera. Imana izabifashemo. Nimwakirire kugira ngo twereke impeta isobanura urukundo rutagira iherezo, ikongera kandi igasobanura ko ubonye uwo wari warabuze. Hanyuma impeta kandi ntuyambika uwo ubonye wese, ahubwo yambika uhaye ubutware bw'ibyaha. Abagira ngo rero dusabe Izabayo yambike dusabe Yesu impeta, kandi arayimwambika ari kuvuga impamvu ayimwambitse. Izabayo Pierre mwambitse impeta y'urukundo musezeranya ko mwiyeguriye ubwanjye n'ibyanjye byose, bihamije mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka
n'umwuka wera amen. yewe Sabesi Marirosi mwambitse impeta y'urukundo musezeranya ko mwiyeguriye ubwanjye n'ibyanjye byose bihamije mu izina rya data wa twese n'umwana n'umwuka wera amen. Tugeze mu gihe cyo kubasabira umugisha, ndagira ngo bari hano mwese muhaguruke dufatanyirize hamwe gusabira umukwe n'umugeni umugisha ku Mana. Kandi tubasengere Imana. Mana Data, turi imbere y'amaso yawe, twatoranyirije yo kuzabahuza yo kuzakorera isezerano imbere y'itorero ryawe. Mwami Mana yacu, turabasengeye rero ubwo bamaze gusezerana amasezerano akomeye kuriya yo kubana akaramata bakazatandukanywa n'urupfu barize iryo sezerano. Ubamuriweho imigambi ya Satani ayiribagiza, kandi ibyazo byose bakiroboya kuri iryo sezerano turabisezereye mu izina rya Yesu. Turasezera kugira ngo ubahe imbaraga mu rukundo rwabo, kandi urukundo rwabo rujye kwiyongera uko bwije n'uko bukeye, kugira ngo urugo rwabo ruzarusheho amahoro, urugo rwabo ruzarusheho imigisha, urugo rwabo ruzarusheho amakimbirane, urugo rwabo ruzarusheho intonganya n'umwiryane. Ahubwo ruzaba urugo Mwami rwubaha Imana, ruzaba urugo rubereye aho ruzaba ruri, ruzaba urugo rubereye itorero, ruzaba urugo rubereye imiryango, ruzaba urugo rubereye sosiyete, ruzaba urugo rubereye igihugu. Mwami turasenze kugira ngo ubwo bamaze gusezerana amasezerano abahuza, Mwami Imana yacu icyo bazajya bakoraho cyose bari mu nzira ngo kizajye kimugisha. Nibarambura amaboko bakora, Mwami Yesu Kristo, ibintu byose bakeneye si ibyo gusa, ahubwo gusabye umugisha w'imbuto zo mu nda yabo, kugira ngo uzabe kubyara abahungu n'abakobwa, kandi Mwami Yesu Kristo uzabagirire neza rwose, ndetse ku iherezo rya byose uzabare ubugingo buhoraho. Turabasengeye cyane kugira ngo mwiteho ibyiza byose wateganyije abo gukunda. Mwami ntibizabure gukena kuri Zabari na dusabe Yesu, kuko nabo bakubahishije. Mwami Yesu Kristo wabashoboye gusezerera bubahishije izina ryawe baza mu nzu yawe. Mwami Yesu Kristo nawe bimubahisha byose uzabiyubaha. Ndagushimiye kuzabagirira neza aho bazaba batuye, uzabare icyumba cya nijoro aho bazaba batuye, uzabare kugira umugisha mu minsi y'uburinzi, ku bazagera mu nzu yabo, ku baturanyi, ku bantu bose aho bazaba bakora, uzabare guhirwa, uzabare kuvugwa neza. Mwami Yesu Kristo, urakoze kubyumvisha, urakoze kubitaho, urakoze kubashyigikira, urakoze kuguhera uyu munsi. Mwami ibyo tubasabye bitangira kugusohora, no mu izina rya Yesu Kristo dusenze.
witeka abagirire neza, witeka abarinde abanyamaza none n'iteka ryose. Menyesha abari aho amasezerano yo kugenda akora ku musozo, ahubwo murangije ishuri rikomeye cyane ry'ubusiribateri, mwinjiye mu rundi rwego. Umuntu wese urangije ishuri bamuha impamyabushobozi y'imyaka itatu. Yego, nawe rero mwakire certificate y'abarangije ishuri ry'ubusiribateri iherekejwe na za nyandiko zose mumaze kurahira. Impamvu ni iyi certificate no kuyibika neza mukazayereka n'abo bazajya kugira ngo nabo bazajya ikindi gihe cyane. Ku nyubako twashyize hariya amasezerano masezerano kugira ngo ntihazajya ashaka kuvuga byose mujye mwongera gusoma murebe ibyo mwiyemeje icyo ari cyo. Ubwo mu gifaransa ni ukwikorera autoevaluation, ni ukwisuzuma ubwanyu mukareba ko mukiri mu masezerano neza. Muzajya musoma mu gihe rero ibyo bizajya bituma mu rugo rwanyu ruba urugo ruzira ibitotsi. Murakoze cyane. Hanyuma mugihagaze kandi kugira ngo nimutabibamo neza tuzajya tubibutsa twebwe mwene mutiyibutsa. Mugihagaze ndagira ngo dusabe abasore bari hano bahaguruke. Abasore nimuhaguruke. Uzi ko hano hari abasore benshi nimuhaguruke. Baroni abasore isabaye kuko yasezeye cyane ku muco w'abantu. Ngaho ni abasezeye abagabo mu rusengero isabaye azajya yiyerekeza mu bagabo akazongera kwerekeza mu basore. Ikindi isabaye asezeye nuko asezeye gukora neza. Ntabwo ari saa tanu saa saba z'ijoro. Dore ni kuri bose babireba izuba rirashe. Za kamera ziri gucicika ntabyo. Ni ubukuru bw'ubuseribateri. Hatazanye n'ubuvange. Urugero rwiza rw'Rwanda. Ngaho abagabo murahari namwe. Nimuhereza abaye ikaze mu ruhando rw'abagabo. Abagabo nimuzamure ikiganza muhize abaye ikaze. Reka y'abagabo barawubwira ngo murakaza neza mu ruhando rw'abagabo. Tangaza ibishaka abagabo kugeza abana kubigisha abagabo. Reka dusabe abakobwa bari hano nabo bahaguruke nzi ko hari imbaga yabo. Aha hari imbaga y'abakobwa kuko hari imbaga y'abasore. Izabana umaze gusezera ku basore dusabe neza nawe nabikore asezera ku bakobwa. Waba ari abagabo n'abandi n'abagabo bose bagiye babwire yuko byarangiye ukagisubira ku bakobwa. Abakobwa mwabonye uko basoza ubukumi, uko ubukumi babusoza mwabibonye. Ni ibi byo mugomba gukora. Ibiri hanze y'ibyo twakina ibiri hanze yabyo biri turabyamaganye mu izina rya Yesu. Ngaho ababyeyi nimwakirize dusabe Yesu vuba. Impamvu muzaniye mwongeye kwakiriza vuba nuko nawe utangiye kwishyira ku ruhando rw'abatanga ibyari inzitizi mu gutanga impundu buri kugenda bivaho. Ababyeyi mwambakiriye noneho naho bigereye. Umuhango ndawushoje nibiruhukire ahubwo reka dusabe ko
ugashyigikira uyu muhango wo gusezerana kwa Isabelle na Dusabe Yesu. Turagushimiye imirimo yose ikorewe mu nzu yawe. Turasenze kugira ngo utange umugisha ku bantu bose bitabiriye iri teraniro, kugirirwa neza n'imbabazi zawe zikorwa iminsi yose mu kubaho kwawe. Kandi ubu tugiye gusohoka mu nzira tuba tugiye gutandukana, umurimo w'ubukwe ukomereza hariya hateganijwe. Turasenze kugira ngo umwanya ibisigaye nabyo bikomeze kuyoborwa n'imbaraga zawe, maze ubukwe buze gusoza amahoro, bityo tuzahagarare dushima izina ryawe. Urakoze mu kwitaho, urakoze gukomeza kudushyigikira, mu izina rya Yesu Kristo dusenze, amen. Come on tonight, I'm in the mood tonight. I want you to hold me down. Pretty girl, move your waist. Why you all over my head? I think you're the best. Sikira mwana munda, oh la la. Be my queen of Sheba, the mama. She said she trusts no man. I said, sikiliza muda mtoko. Come on tonight, I'm in the mood tonight. I want you to hold me down. Banguka, banguka babe, musasira ya magambo, morosi ibikorwa. Yo nikamwambia pale utapoenda nitakufuata yo. Naye kanikazia eti chenye mwanzo kina mwisho. Would you marry me? Would you marry me? Let me be your only one. Shawty, you're gonna be mine. Mama, yeah, mama, yeah. Oh, nitakupenda. Mama, yeah, mama, yeah. Tagukunda, uteteshe. Mama, yeah, mama, yeah. My baby, oh my baby, baby. Mama, yeah, mama, yeah. Tell me, do you see what you did to me? No, I can't control my body. Mana data turagushimiye, tugushimiye umunsi mwiza waduhaye, tugushimiye ibirori bya Isabelle na Dusabe Yesu. Tugushimiye ko uyu munsi wose Mwami Yesu Kristo warinze umukwe n'umugeni, ukarinda batashye ubukwe, tukaba tugeze muri iyi sare. Turasenze kugira ngo bamaze kugera muri iyi sare tuyigirire mu mugisha, imirimo yose igiye kuhakorerwa tuyishyize mu maboko yawe. Turasenze kugira ngo amafunguro agiye kuhaboneka, ibinyobwa bigiye kuhaboneka, ibikorwa byose, ijambo rigiye kuhavugirwa, byose Mwami Yesu Kristo tubishyize mu maboko yawe. Turasenze kugira ngo Mwami tukinjira hano ubane natwe mu mirimo yose hakorerwa, uri kumwe natwe kandi uze no kutubera gutandukana. Urakoze kutwita, urakoze kutugirira neza, byose tubisenze kandi tubisabye mu izina rya Yesu. La luz de tu mirar, tu hermoso caminar, no existe nadie como tú. Sky magenta blue, it's only me and you. Your eyes lit up by just the moon. Sé que habrán momentos de sufrimiento, but we'll be okay. No soy perfecto, pero hey, donde quiera
siempre mi amor. Y si me voy, recuerda que now and tomorrow, forever my love. Aunque no crea en mí, tú me haces sentir que soy mejor de lo que pienso. Peter warose iki? Arose. Roza uhora umbwira Roza bite? Koko ndabibonye Peter. Uyu munsi wicara unezerwe, Roza amubonye. Washubijwe. Baranmwandiza amashyi. Ubu Peter ni umugabo rwose w'intarumikwa. Muri aka kanya ngiye kumuhereza ikivugo. Ndi umukwe w'amabukwe, nkaba umugabo w'umugore wanjye, nkaba ikiramiro. Icyo ni ikivugo, ubu yabaye mu Yesu ahimbazwe. Murakoze cyane. Mucakabugi, nanone ndi kumwe n'umugabo w'intarumikwa, iyo mubonye ndaneze, ndabwiye ikintu gikurikira, muntiza amashyi bandi. Ahimbazwe. Mucakabugi, data mubyeyi wabo dutarama, nubona ari byiza nyabona uza kunsabira amashyi nanjye badi. Ndagira ngo muri aka kanya wakiriza imfura zacu. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Shirwa hejuru murengereye duhoberane. Yesu ashimwe cyane. Urakomeye. Murakoze. Nageraga nti umushyitsi wanjye ambe hafi kugira ngo twakire Alexis uje ayoboye iyi delegasiyo mubonye hano. Amazi yatembe saa 8 bageze kure. Angirira vuba. Nyiramaso yitwa bikeya ibindi arirebera. Abana abandi bantu mu tundi turere baza kureba uburyo abantu b'inyamashiki basa kubera amahumbezi ari ikiyaga cya Kivu n'ishyamba rya Nyungwe. Mwumve Peter nawe Rose usamwumve. Ubufatanye nibwo bwa mbere. Cuando te conocí, me hiciste tan feliz, me diste un nuevo comienzo. Sé que habrán momentos de sufrimiento, but we'll be okay. No soy perfecto, pero donde quiera que estés, ahí estaré. Hoy y mañana, por siempre mi amor. Y si me voy, recuerda que for now and tomorrow, por siempre mi amor. Yeah, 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 yeah. Por siempre mi amor. Yeah, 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 yeah. Forever my love. Donde quiera que esté, Ahí estaré. hoy y mañana, por siempre mi amor. Y si me voy, recuerda que now and tomorrow, forever my love.
abanyeshuri nk'aba sasa bitanyeganyega ndakwinjiza sa roza twagiye acho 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 fe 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 kandi uyu mugeni wacu turigana kandi abo bombi biga mu ishuri rimwe kandi ndi kujya mbona banareshya cyane pe amashyi uyu Zabayo ndetse na Marie Rose ishuri ry'abanyeshuri bangana n'ijana na 70 n'abangahe mbere na mbere batubwiye ngo tuze kubabwira ngo barabakunda. Ntabwo twabonye ko twese twagera hano ariko twagiye tureba bari hafi no hafi kugira ngo tubashe kuba twagera hano. DJ washatse indirimbo yitwa Bana ariko twishimiye kugira ngo dutange impano kuri abo banyeshuri bacu kandi n'abashiki bacu noneho babaye bapapa bacu n'ababyeyi bacu muri class mu ishuri ryacu. Tubishimiye Imana. Navuze ibintu byinshi rero nta nubwo twaburamo n'agafumbire. Murakoze cyane. Muniza amashyi badi amashyi Shimwe Yesu marahimbaza. Imana yagize neza kuko uyu mwana ni umwana wanjye nibyariye bwite utari umubyararano bakunda abanyarwanda mujya mubivuga ntabwo ari umuzanano. Umwana rero wanjye kuba ageze mu kirenge n'icyo nagezemo mwifurije umugisha uko yabyawe nawe azabyara uko yahetswe nawe azaheka. Ubundi muhaye impano y'urukundo y'umwana mu rugo ubundi Imana imuha umugisha. Muniza amashyi ni moto nimba nta sheri ngo muniza amashyi rwose tujye tubashimira. Muniza amashyi mwarakoze cyane. Dufata n'ifoto. Going out tonight changes into something red. Her mother doesn't like that kind of dress. Everything my baby I lead one. Mon amour, buri ntambwe nteye ntekereza wowe malo. Kuba uri n'ingeso ntavaho. Girl, I want to be your Romeo. I can't wait to marry you. C'est toi mon bébé, nukuri simbeshya. 24/7 utuma mbaho neza. C'est toi mon bébé, nukuri simbeshya. I just wanna be there. She never had, she's showing off. Driving too fast,
Moon is breaking through her hair. She's heading for something that she won't forget. Having no regrets is all that she really wants. We're only getting older, baby, and I've been thinking about it lately. Does it ever dry? Urakoze Peter, ko duhagaze hano n'umuvandimwe wacu, ngiye nkaba mukuru wabo, abangaba bose bakamukurikira. Mu by'ukuri twifuje kumuha impano nk'abavandimwe, nubwo ari umuvandimwe wacu. Burya abavandimwe baba bafitanye amateka menshi kuko baba baruzi ibere rimwe. Turi kumwifuriza urugo ruhire kandi Nyagasani azabane nawe. Twifuje kubaha impano rero, twifuriza kugira urugo ruhire. Murakoze. Amashyi bagiye, amashyi menshi cyane. Just how fast the night changes. Everything that you've ever dreamed of disappears. Cheza wowe malo kuba huri ningeso ntavaho. Girl, I want to be your Romeo. I can't wait to marry you. Toi mon bébé, ukuri simbesha. 24/7 utuma mbaho neza. Toi mon bébé, ukuri simbesha. I just wanna be there for you, for you. Timaeme, timaeme. Numbaze gusa ho bigeze nenda gusara. Timaeme, cyane. Numbaze gusa ho bigeze nenda gusara. Ukonye ndabana, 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 bana, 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 ndabana, bana, ndabana nawe baby, bana, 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 ndabana, nawe bana, bana. Murakoze cyane, mutureba twese uko turi hano nta n'umwe uvuyemo, turi umuryango ku ishuri. Peter ndetse na Marie Rose, Pierre ndetse na Marie Rose, bose turi umuryango umwe ku ishuri. Twifuje rero kumuha impano, bavuyemo ubwo babaye bakuru bacu. Mbere twari mu rungano twese tungana, ariko ubwo nibo bagiye kujya batugira inama ndetse tugafatanya mu buzima bwacu bwa buri munsi bwo ku ishuri. Only getting older, baby, and I've been thinking about it lately. Does it ever drive you crazy? Just how fast the night changes. Everything that you've ever dreamed of disappearing. Imana ifite umugambi mwiza kuri uyu muryango. Imiryango yombi Imana yahurije muri iyi tribune. Ni ibyishimo tutabona uko tuvuga, ariko Imana ishimwe ikaje imbaraga zayo niyubahwe. Aba rero ngira ngo kubw'umunezero dufite twanagumana, ariko inkuru nziza nanone ni ngombwa ko njyana mu muryango waguhekeye umugeni ngo mbashyire inkuru nziza yuko uyu mugeni mwamwakirije ubwuzu, akuzuye umutima nk'abaseserize mu muryango ndi bukomokemo wa Esironi. Nyakubahwa rero udushyikirize ibyibo twazanye mu ifu ndetse n'ibyatsi twazanye mu amata, ubundi udusengera Imana, ubundi Imana ikomeze gukora ibyo ugomba gukora kuko umunsi ni uwacu n'Imana. Murakoze, murakagira Imana. Tubashimiye uburyo bwiza mwatwakiriye, mu byimbo byiza abo twazanye n'abatarabiriza mwatweretse. Imana ibahereza umugisha kandi bifurize guhora mutarambere iteka ryose. Byashobokaga twari gukomeza gutya ijoro tukarita hanze, ariko ntabwo byakunda kuko abasaza n'abandi babungirije byaba ngombwa ko waza kubagaragariza umunezero tugiriranwe kugira ngo barusheho kwishima. Ariko nk'uko tubyifuje nibyo twatangiye dusenga kandi muri turasabwa gusenga, ariko mbere y'ibyo ndagira ngo ntihagire bigaruka ariko ukanagenda mushumba dushyira imbere y'Imana kugira ngo niba ibishimwe ikabyemera bizongere iteranire mu gitaramo nk'iki ngiki. Ubundi murakoze
tugire Imana umugisha byose. Murakoze cyane. Nshimiye ko waduhaye umunsi mwiza ukaduha ibirori byiza. Tugushimiye abakwe baturutse impande n'impande baje kwizihiza buno bukwe, tukaba twataramanye kugeza amagingo aya, izina ryawe rihimbazwe. Tugushimiye byinshi byakozwe kuko ubu bukwe twabukweretse kandi ibyo twagusabye wabiduhaye. Twagusabye ikirere cyiza wakiduhaye, twagusabye umutekano wawuduhaye, twagusabye kuturinda igikuba muri ubu bukwe wabidukoreye, twagusabye kuduha ibyishimo wabiduhaye kugeza amagingo aya. Ntacyo tugushinja Mana, wagize neza. Ingendo twakoze waturinze impanuka kugeza amagingo aya ngaya, turashima izina ryawe. Kandi turi muri ibi byicaro bitandukanye aho wagiye udushyira, naho twahaburiye n'ibyiza, twahaboneye ibyo kurya, twahaboneye ibyo kunywa kandi bihagije, nabyo turabigushimiye. None tugeze mu masaha yo gutandukana, twemerere Imana dusengere umukwe n'umugeni kugira ngo guhera aka kanya ubwo bagiye gutangira gushinga urugo rwabo ubane nabo muri rwo. Natwe kandi abagiye kugenda bakora ingendo za hafi n'iza kure, turasenze kugira ngo ukomeze kuturinda uko wabigenje uyu munsi wose, abari gukomeza kubigenza no muri iri joro, kugira ngo buri wese ashyike amahoro. Kandi hejuru tuzashima izina ryawe, nitwumva ko abagenzi bose nta n'umwe basitaye, ahubwo bagashyika amahoro. Nidukomeza kumva ko umukwe n'umugeni baguwe neza, barindiwe mu mbaraga zawe, nabyo tuzakomeza gushima izina ryawe. Ngahora Umwami, tubereye gutandukana kandi wowe ntutandukane natwe, ahubwo ujyane na buri wese. Byose tubisenze kandi tubisabye mu izina rya Yesu. Amen.